Reka nongere mbasuhuze mbifurize gukomeza ibihe byiza mwe mwese dukomeje kugenda tubana mu makuru y'ibiganiro byacu bya buri munsi. Ni kazeri cya buri munsi mpora mbahereza mwebwe mudahima gukurikira MKL News TV. Aho tubageza amakuru y'imikino itandukanye by'umwihariko amakuru agezweho updates ziba zigezweho muri ekipe ya APR Football Club. Muri aya masaha uri kunyumva APR iri Nyagatare aho yageze gukina ekipe ya Sunrise Football Club umukino ku isaha y'isaha 9 birumvikana. Ni mu kanya gato yabirumvikana wowe ikiganiro bwa nyuma byari updates ariko n'urugendo rutoroshye ni APR Football Club ubu tuvugana na recordingaga iki kiganiro birumvikana byari mu masaha ya saa sita nibwo APR Football Club yari maze kuba mu karere ka Nyagatare birumvikana gaba yageze mu karere ka Nyagatare nkuko mbibona ku rubuga rwa ekipe ya APR Football Club ku isaha ya saa tanu n'iminota mirongo itanu n'ibiri akaba ari bwo ikipe yari igeze kuri stade y'akarere ka Nyagatare abakinnyi bakaba biteguye kurangiza akazi abajya kagiye kabajyanye muri rusange ubwo ngubwo rero tukaba tugiye kurebera hamwe ibyavuzwe ko muri ekipe ya APR Football Club haba hari mu bwumvikane bukeya n'ushinzwe gutanga amafaranga kuri akaba ari nayo mpamvu ekipe ya APR Football Club itaraye mu karere ka Nyagatare. Ibi byose ni ibyatangajwe kuri radio y'igihugu RBN Radio Rwanda birumvikana bitangazwa n'umunyamakuru imikino Axel Rugangura akabare ndi gukotinga ndetse akabare nkesha iyi nkuru nkamvuze nti nk'abakunzi ba ekipe APR Football Club musanzwe mumenyereye kubona amakuru hano mukayabonera ku gihe. Reka mbabwire uko ibintu bimeze ndetse n'urugendo uko rwagenze. Ese ibi bintu byabibaye kuri APR bwa kangahe? Ni APR Football Club itarigeze rwose habe na gato igera ku kibuga ku munsi w'umukino igihe cyose yabaga yakiniye mu bigmo aho benshi mu Banyakigali bita mu ntara ariko ni Kigali n'intara cyangwa se yasohotse umujyi wa Kigali katubyite gutyo nibwo APR ntigeze irahara igera ku kibuga ku munsi w'umukino. Mbere yuko twinjira rero mu makuru arambuye cyangwa se kurambura ingingo yacu no kuvuga kuri iki kintu kugira ngo namwe mumenye ukuri, reka mbabwire nti mukomeze mugire ibihe byiza, mukore subscribe, nizere ko muri kumva iki kiganiro mumeze neza birumvikana kugira ngo tujye twigumira muri mood yacu kugeza nawo mu kanya gato rwose ku isaha y'isake n'umukino kugira ngo nabyo muraza kubyumva ibyabereye mu mukigo Nyagatare. So munyemere rero duhite twinjira mu makuru yacu ubwo nabanzaga gusaba abatarakora subscribe gukora subscribe kugira ngo tujye twibanira buri munsi. Ikintu gihari ni APR Football Club n'ubundi yageze hariya Nyagatare ikaba yahageze mu masaha ya saa tanu nkuko nabikubwiye ikaba yahajyanye n'abakinnyi bose bitwa ko ari umukinnyi w'ikipe APR Football Club udafite n'ikibazo ndetse akaba yatoranyijwe n'umutoza Thierry Christian Forger kugira ngo aze kujya kuri lisite y'abakinnyi 18 baza gutana mu mitwe na ekipe ya Sunrise bagombaga gutana mu mitwe na ekipe ya Sunrise. Akaba rero ari abakinnyi bageze i Nyagatare muri ayo masaha ya saa tanu ni mu rugendo rutoroshye cyane, ni urugendo rusa naho ari rurerure. Ekipe yakoze iva i Kigali hariya ishyorongi yerekeza i Nyagatare. Mu mafoto ya APR Football Club yacije ku mbuga nkoranyambaga azayo by'umwihariko nka Twitter hariho amafoto bageze kuri stade y'akarere ka Nyagatare Gorogota niko bahita abakunzi ba Sunrise. Aho mbona amafoto y'abakinnyi batandukanye barimo niyo mugabo Claude nawe yari ari hariya, umuntu witwa Nshimirimana Smael Pichu, Dani Ndikumana nawe n'umwe mu bakinnyi bajyanye na ekipe, Sharaf Eldin Al Abdurahman Chaibobo nawe n'umwe mu bakinnyi bagiye, Bizimana Nick Samake na Kuku, Ishimwe Christian ndetse na Ishimwe Pierre Mario, nkaba nabonye n'abandi bakinnyi batandukanye barimo wa Mutabaruka Alexandre kuri Instagram ekipe ya APR Football Club, akaribo bakinnyi bajyanye na ekipe ya APR Football Club ari mu karere ka Nyagatare. Akaba hongeye kugaruka kuri liste Dani Ndikumana wajyanye na ekipe ndetse bigaragara ko ari umwe mu basura afite akamwenyu bigaragara nkaho yabwiwe ijambo ryiza n'umutoza Thierry Christian Froger. Nubwo ari urugendo rwateje impaka kuba APR yagiye mu karere ka Nyagatare uyu munsi ribukeye n'ubundi uyu munsi, uwitwa Ruvuyanga akavuga ati impamvu mu karere ka Nyagatare ni amahoteli ahaba ekipe APR Football Club yagombaga kuraramo, kwizigira nawe ati ikipe ikodesha cyangwa se ikipe ifata hoteli y'inyeri 8 muri mu Misiri ni gute yabuze amafaranga yo kwishyura hoteli mu karere ka Nyagatare.
byo byose ngira ngo nabanje kuhereza view y'abakinnyi bageze Nyagatare munyemere tujye kuri icyo kibazo. Nkuko Axel abitangaza we yavuze ko hari ubwumvikane buke hagati ushinzwe kurekura amafaranga muri equipe ya APR Football Club bwo ni comptable na equipe n'ubuyobozi bw'equipe ya APR Football Club. Ubuyobozi bw'equipe ya APR Football Club burangajwe n'abatekinisiye benshi na cyane ko hari umwe mu bantu bakora uriya mwuga yambwiye ati ubwo chairman Richard Clark turakorera Richard Clark yashyirwaga ku buyobozi bw'equipe ya APR n'umwe mu bantu bambwiye bati APR Football Club cyokora ibonye umwe mu bantu bakunda umupira kandi bazi n'umupira byose turabibona kandi nimwe niwe rufunguzo rwo kuzana politiki y'abakinnyi b'abanyamahanga again rero hari ngo harimo ubwumvikane butari bwinshi ubwo birumvikana n'ubwumvikane buke hagati ya Kontabure na board ya ekipe ya APR Football Club kugutanga amafaranga akaba ariyo mpamvu iyi ekipe itaraye mu karere ka Nyagatare ikaba yageze kuri uyu wa gatatu ku munsi w'umukino atari ibintu bimenyerewe cyane ibintu byateje impaka nyinshi nyinshi na n'ubu natwe tukaba tukiri kwibaza impamvu y'ibyo byose byabaye ariko soon ubuyobozi bwa APR ntaginutse buzatangaza impamvu yabyo niba kuko harimo ikibazo na none dore ko akenshi hari ibibazo ekipe ya APR ntabwo bijya bijya hanze uko byakagiye hanze nko mu yandi ma ekipe ariko igihe cyose aba arimo ikibazo twizeye neza tudashidikanya ko ubuyobozi bwa ekipe ya APR Football Club burita yari guhandoringa icyo kibazo squad ikaba iri mu mwuka ubuyobozi buri mu mwuka ubundi ntumbero ikaba ari igikombe ngira ngo wenda no kuri iyo mukino wa Nyaga wa Sunrise wenda twinjiramo n'ubundi mbere yuko uba witwa nijye na Clement yatangaje ko ekipe imeze neza abakinnyi bose bari bien organisé bateguye neza ndetse bateguye neza yewe na Mantar baza agaciro k'uyu mukino bazi ko nibatsinda uyu mukino bagomba guhita bayobora urutonde rwa champion abagiye bagiye gushaka amanota atatu ndetse n'igi na Clement we agasaba abakunze b'equipe APR Football Club kuyiba hafi bakarangiza faza bayoboye kandi ni ibintu tumaze kumenyera cyane yo APR Football Club kugiye imbere ewa ititambikamo igikuta cyikurikirana cyane n'ikipe ziri inyuma Musanze ni ibintu byasa n'ibigoranye kugira ngo uzayigarure Clement rero akabasaba kunze ekipe ya APR Football Club kuba inyuma ekipe ya APR tukirengagiza ibi byose biri kuvugwa by'ibibazo maybe hari n'ababa bashaka guharabika ekipe ya APR icyo ngibyo nabyo mujye mubitekereza ari uwayiharabika kandi nanone sintekereza mugani wa Ruvuyanga sintekereza ko ekipe ya APR Football Club ibuza amafaranga yo kwishyura hoteli Nyagatare niba koko harimo n'ibyo bibazo byakemuka ariko APR Football Club ni ekipe iri professionnel ni ekipe ya kinyamwuga ni ekipe izi akamaro ko kugenda mbere cyangwa se yo kurara mu karere cyangwa se iruhande rwa stade uri bukiniremo ni ekipe iza agaciro k'ibyo bintu ndetse ni ekipe izi guha agaciro abakinnyi bayo bagomba kuba mu mwuka mwiza bakajya mu kibuga nta kibazo na kimwe bafite baruhutse barefreshinze neza ubwo rero ibyavuzwe maybe bishobora kuba ari byo ariko ntago mpamya neza ko ubwo bwumvikane buke bwaba buje kugeza kuri umuntu atagugiye kugeza igihe twabereye muri ekipe ya APR twamenye ekipe ya APR igihe twayikurikiye igihe twayiremenyeye ntago ibibazo ari ubu ngubu byaba bitangiye kuzamo ibintu byanoroshye si ukuba kwa APR ubuze amafaranga pe ariko ibyo byose birashoboka ariko nanone bishoboka ko hari n'ababa bashaka guharabika ekipe nabyo tujye tubitekerezaho ubwo rero ekipe iri Nyagatare iratanyuma mu kirere igomba guhita imanuka i Kigali igasubira ishyorongi n'ubundi isanzwe iba igategura indi mikino ikurikira cyane cyane igategura umukino wa ekipe ya Kiyovu Sport. Reka mbashimire mwe twabanye muri iki kiganiro namwe dukomeje kugenda tubana mu makuru yacu ya buri munsi mukomeze mugire ibihe byiza nitwa Janvier Mukama ini MK Daily News TV.